Inkongi y'umuriro ishobora guteza ibiza kandi ikakwangiriza mu gihe gito. Jya wirinda kunywa itabi mu buriri, mu ishyamba, kuri station ya essence cyangwa se ahandi hantu hose hashobora gufatwa n'inkongi y'umuriro. Musabwe kandi kudacururiza essence muri za butike n'ahandi hatabugenewe. Kwirinda k'umuriro wagera ku byatsi byumye nk'ishinge n'ibishogoshogo by'imyaka mu mirima cyangwa se yasaru wijyanwa mu ngo kuko bishobora guteza inkongi. Abantu kandi barasabwa kwirinda gutuma abana kurahura umuriro kuko umuriro ushobora kubacika ugateza inkongi. Ikindi, abavumvu bahakura, abacana n'abokereza ku gasozi nk'abashumba n'abahinzi nabo barasabwa kwirinda gusiga umuriro utazimije. Abantu barasabwa kandi kwirinda kwegera hibasiwe n'inkongi mu gihe batari mu bikorwa by'ubutabazi. Barasabwa kandi kwirinda gusiga umuriro waka cyangwa se gishirira hafi ibintu bishobora guteza inkongi nk'imyenda, ibyatsi byumye, ibikoresho byo mu nzu n'ibindi. Abantu barasabwa kuzimya umuriro igihe cyose bashoje icyo bawukoreshaga. Abakoresha gaze ni ukwirinda uburangare mu gukoresha gaze, amabuji n'ibindi bishobora guteza inkongi y'umuriro. Irinde kandi gusiga ucometse ibyuma bikoresha amashanyarazi igihe udahari. Ibuka gushyira umurinda nkuba ku nyubako ifite umuriro w'amashanyarazi kugira ngo twirinde inkongi y'umuriro ikuruwe n'inkuba. Ku bindi bisobanuro